nawe ufite byinshi ari bubabwire byinshi cyane, ariko uyu munsi arabaganiriza mu buryo burambuye kandi nzira ko muri muboneraho. Amena. Abana mwishimiye kumwakira, niwe uhagarariye iyi ntara turimo ni iyihe? Igizwe n'uturere tungahe? Nubwo abanyeshuri bavuga intara y'Iburasirazuba n'uturere tungahe? Tungahe? Abanyeshuri bari hehera wenda ndabona no mugezemo n'akantu k'ubwenge. Intara y'Iburasirazuba ifite uturere tungahe? Tungahe? Tuvuge bwangu twihuta ka mbere duhera ku kacari. Tugende Ngoma, tugende ariko muzi kubitondeka. Kayonza tujye hehe? Rwamagana. Hanyuma tuve Rwamagana tujye he? Gatsibo. Hanyuma tujye he? Nituvuye Gatare dusoreze he? Wihamaje. Ngaho rero umushumba wanjye ariwe mushumba wacu azenguruka. Zakazi yemwe kandi Imana iramushumba. Reka rero namuvugiye ibintu agire byinshi ababwira abasuhuze, araza no kubona umwanya uhagije wo kubaganiriza ku ijambo ry'Imana. Reka noneho umwakire. Yesu aragukunda. Nshimye Imana kuba ngeze hano, ni ubwa mbere kuva navuka ngeze Imana. Urumva rero Yesu nta hantu atazatugeza. Ikindi musanze muri abantu beza mukuza Imana, ariko sindi bushake ko muza gusubiramo mu kanya niba ngira umwanya wo kuvuga, ariko sindi bubwire umuntu yongera yisubiremo neza. Amen. So nkuko bababwiye rero, nitwa Munyaneza Herman, nkaba ndi umupasiteri uhagarariye intara y'Iburasirazuba. Nciye bugufi cyane kuko Imana yarantoranyije, kuko nyoboye abantu b'abasaza nk'aba ngaba. Urumva ntabwo biba byoroshye kandi bantanze mu murimo. So urumva rero iyo ndi imbere yabo mbaciye bugufi, ariko nanone nkemera kugirwa inama. Amen. Muribuka amakuru ya Dawidi ko nawe yatangiye umurimo ari gatoya, ariko yaje kuba umwami ayobora Abisiraheli. Ariko iyo Imana yagutunze inkoni yabaye impamvu, iguha n'imbaraga zo gukora uwo murimo. So ndashima Imana yo kuba yarampaye abasaza nk'aba ngaba b'inararibonye, ndetse nkahagarara imbere y'abakecuru nk'aba ngaba bambyaye inshuro. So rero ndashima Imana kuba yarantoranyije kubana namwe muri ibi bihe by'urugendo rujya mu ijuru. Amen. So rero ndabakunda cyane kandi nejejwe cyane n'Imana kuba yanzanye hano hantu. Ni umugambi w'Imana. Rero mu kandi kanya turaza kuganira. Imana ibahe umugisha. Kugeza ubwo Yesu azaza mu barwayi, niducogore gusenga. Kugeza ubwo Yesu azaza mu bibazo, niducogore gusenga. Kugeza ubwo Yesu azaza. Haleluya. Amen. Nanjye ndashima Imana kandi anezerewe cyane kubw'uyu munsi. Nishimira uziko nabivuga, ariko uzikubona Imana ikwigendera wabura kwishima. Njye nanezerewe. Haleluya. Ko abayobozi bacu batekereje kuza kudusura hano mahanga. Nishimye ndananezererwa n'Imana ndayishimye. Ndashima Imana kubw'abayobozi rero baje hano. Umukuru w'intara akiyemeza akaza hano mahama hasi. Ni ibyishimo byinshi cyane, ntagira ukundi kuntu nabivuga. Gusa twarabibwiye abantu, tubabwira amatwaro ya Brethren Church. Haleluya. Nyine abantu benshi barabyumva, ariko benshi bari basobanukirwa kubera batekereza ati ese
basengeranye nibabasha kuza ntibihamagara nyine ariko tujya dusura hirya hino barahari haleluya kandi benshi kandi bararikunda haleluya burya n'ikimenyimenyi wabonye mu ruhongore zirimo inka ziba zihari uza kureba inka wese areba he mu ruhongore n'inka ziba ziri nanjye nanezerewe kandi ashimye Imana yo mu ijuru Uwiteka abyumve haleluya ko uyu munsi wa none nyishimye ndambuye bino biganza haleluya shiramwa mashi nakadiho shiramwa mashi nakadiho himbaza Imana ihinduye amateka ijuru barabyumva bagatabara himbaza Imana ihinduye amateka ijuru barabyumva bagatabara nanjye ndishimye ndanezerewe nanjye ndarishimye mu rukundo nagiye kumva numva nanjye barampimiye nk'intore haleluya ejo nanjye i Kigali nagira nkabyina ariko uwo munsi nasanze hari ibirori bitangaje nta mwanya nabonye wo kubyina buri munsi wo kubyina hari n'igihe nzabyina iburasirazuba haleluya haleluya abizi nyine ntabwo ari ibintu bidasanzwe haleluya ntabwo ari ibintu bidasanzwe kuko yego mwumva nyine natwe ugomba ko niko tuba ducishijeho dushima Imana kuko mwageze hano twabiteguye igihe kirekire twumva rwose muzaza ariko tukibaza tukareba tugasanga amahama ni kure ariko Imana ishimwe ko mwabitekereje ubwo rero iwacu dukunda kubyina tugacenga akadiho nituzi Burasirazuba muje muratwihanganira muzatwihanganire kuko iyo nituzi Burasirazuba tuzabyina ko dukunda kubyina cyane tugomba gutegura igiterane yego Imana ibahe umugisha haleluya amen yego nanjye nshimye Imana ndatangiye kwishima mu mutima nubwo none reka nyishime mu bigaragara imbere y'abantu bose yego madamu wanjye hari utuntu yari arimo mu rugo none ubwo warabonetse nahaguruke uyu nahaguruke nuko na madamu ni ukuvuga ngo dushimye Imana kuko Imana ibingi ni ibitangaza haleluya amen ubwo Yesu yari ari mu nzu kwa Simoni hari umuntu bahazanye arakira haleluya amen mureke rero madamu wanjye ndetse na bene data turahangaha bari kano hantu tuhahindure mu nzu kwa Simoni haleluya amen amen ahantu tuzahakirira abarwayi bazahakirira ahantu hari imbaraga z'amashengesho amagurupe angana kuriya ndetse n'iyahangaha bityo rero tangazo twabyumvishe ko dufite abashyitsi bagiye kuza nuko turitega amatwi na madamu turavuga ati mbese uri abashyitsi bagiye kuza koko bizaba tubyiga turi babiri mu rugo haleluya amen amen nuko turavuga tuti Imana
Samusoni ajya kuvuka byatangiye mu babyeyi ku masezerano. Haleluya. Nuko turavuga duti iriya ni isezerano ry'Imana. Haleluya. None abashyitsi uyu munsi baje nuko twavuze ngo tuzashima imbere y'iteraniro ry'abantu. Mu byumve ko dushimye n'Imana ibyumva iri mu gihugu cyo mu ijuru. Imana yakoze ibyo tuyigirite ihereze icyubahiro kubw'abashyitsi bacu baje kandi ni n'ab'Imana. Umwe Imana akomeze kubana nabo. Amen. Ongenda kwemera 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 Mana Ongenda kwemera Ongenda kwemera Mana Ongenda kwemera Ongenda kwemera Ongenda Haleluya. Amen. Tunakushimira. Twinjire mu kandi kanya. Shimwa Yesu umucunguzi. Haleluya. Shimwa reka nanjye shimwa. Shimwa Yesu umucunguzi. Shimwa Mana yamutanze. Shimwa nawe mukawera wamutumenye. Shimwa Yesu, shimwa Yesu umucunguzi. Shimwa Mana yamutanze. Shimwa nawe mukawera wamutumenye. Amen. Amen. Ndashima Imana. Ubwo nateguraga kuza nakozaga isida murabibona ku muntu. Ndashima Imana rero ko nanjye nahageze. Imana iduhane umugisha. Wakomeze. Haleluya! Bahimbaje ariko buri ahantu batahimba. Twatuma dushima. Tugenda urota itatu. Itero teri kwasi yihuta turamo Imana y'umutima. Ongenda kwemera Mana Ongenda kwemera Mana Ongenda kwemera
Haleluya! Utwe Imana dutoranya yatwise n'abataramiye ubwayo. Dufite n'indirimbo zitwa iz'ubwayo. Abo zanditse mu ndirimbo ni izacu z'ubwayo. Abahamagara abagenzi banjye urakora si yayo niraturangije indirimbo itangira ivuga ngo tuzabona amajwi turirimba tuzakomeza. Haleluya, haleluya. Umuntu uzi gufata urajya ukurikira aho ibintu bigiye imbaraga zawe zitangaje utagira iherezo tuvuga gukomera kwawe ubwenge bwawe butarondoreka
imbaraga zawe zitangaje urukundo rwawe rutagira iherezo twebweho tukugaruriye icyubahiro tukugaruriye icyubahiro byose imitima yawe yomatanye n'uwawe mani mw'ijuru batabera mu bwisho bwawe bakaguma mu gicucu cyawe bashira ubwoba nk'intare ntibakarwana biracitse abo ngabo bashira ubwoba nk'intare ntibakarwana biracitse imitima yabo yomatanye n'uwawe mani mw'ijuru ibera mu bwisho bwawe bakaguma mu gicucu cyawe abo ngabo bashira ubwoba nk'intare ntibakarwana biracitse abo ngabo bashira ubwoba nk'intare ntibakarwana biracitse tukugaruriye ntaburetse ko uruhimbazwa ibihe byose twebweho tukugaruriye icyubahiro uruhimbazwa ibihe inkweto inkweto wemere ku nkweto inkweto cy'umweru mukano byogeraho ariko ndayiguha wawe uyoborezwamo gahunda yawe n'igihagarikwa mbese n'ikica kwitambikire bishatse gukorana wakikubuza mbese n'ikica kwitambikire dushatse gukorana wakikubuza mvagobukano ndogeraho wawe ntuyoborezwamo gahunda yawe ntigihagarikwa mbese n'ikica kwitambika imbere dushatse gukorana wakikubuza mbese n'ikica kwitambika imbere dushatse gukorana wakikubuza twebweho tukugaruriye icyubahiro uruhimbazwa ibihe byose twebweho tukugaruriye icyubahiro uruhimbazwa ibihe byose bagiye kure yawe igihe bw'iyo kuyobora tukuweyo n'imbaraga zawe tukuweyo n'imbaraga zawe aho tujyanye Yesu ni heza ni heza pe aho tujyanye Yesu aho tujyanye ni heza ni heza pe ni heza ni heza ni heza pe aho tujyanye Yesu aho tujyanye ni heza ni heza apeni mubugingo Yesu aho tujyanye ni heza pe haleluya iyo uri gufata ukaba utabona ujya hariya ntabwo wajyaga n'ifoto hasi ujya ahantu ureba abantu yakorari rero nyiri haleluya amen tugiye gusoma aya ngo duhe karibu haleluya umuyobozi wacu Imana yatugeneye umunsi turi ku mirongo 33 ariwe dusoma uwo mwanya ndagutumira nawe wakoze neza mukonone turi hano twese n'Imana dushaka kumva umwami Imana yadutegetse kubwira amen wacu umukozi w'Imana atujya mu Imana mu gihe cy'Imana
Yesu nashimwe. Nongeye gushima Imana kandi kubw'ububyutse buri hano Imana ibahagurukije umurimo wayo. Amen. Nejejwe n'urubyiruko aho zaririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza. Nejejwe n'abagabo bari kunezerwa Imana. Nejejwe n'abadamu nk'amwe muri kunezerwa Imana. Amen. Tujya kuzana aho twanyuze dusanga abasaza bazicuye ku icupa rireshya nanjye. None ibaze kugira icupa rireshya nanjye ukagerekaho n'umuheha. Bose baguwe neza, sinzi niba mwagiye munyura mu mayira. Bataramye rwose, bataramiye ku nzoga. Ariko ndashima Imana kuba asanze abantu nkamwe mutaramiye imbere y'Imana. Amen. Amen. Imana ishimwe. So rero sinzi niba njya nivuga navuze ko mfite umudamu. Ntabwo nabivuze, ndabyibutse ko ntigeze mbivuga. So rero ndi umugabo, ndubatse, ntuye i Kigali, mfite umudamu, Bibiliya ivuga umugore, mfite umugore umwe n'umwana w'umukobwa. Umwana w'umukobwa w'imfura Imana yaduhaye. Njya nkunda kuvuga ngo umwana dusa. Umwana dusa, burya umubyeyi anezezwa cyane no kubyara akibyara. Yego. Rero iyo nkarebye numva ibyishimo byuzuye umutima. Kandi urubyaro ni umwami uva ku Uwiteka Imana. Amen. Inzira zose umwana yavukamo aba ari umugambi w'Imana. Amen. Rero ndashima Imana kuba uyu munsi turashima Imana mu rugo rwanjye. Burya yo ukijijwe cyangwa se umenya Imana n'umudamu nawe ugasanga muhuje umurongo, ni umugisha. Amen. Ni umugisha ukomeye. Urayo urugo rudahuje inzira akenshi ntiruragorana. Umwe azana ibitekerezo bye n'undi akazana ibye, ugasanga ntimuhura. Ariko turahuje, duhuje muri Kristo Yesu. Amen. N'inama ushobora kugira umugore wawe ni inama zivuye ku Mana, kuko biravuga ngo umugabo ni umutwe w'umugabo ni Kristo. Umutwe w'umugabo ni Kristo, hanyuma umutwe w'umugore ni umugabo. Kandi niko byakagombye kumera, naho iterambere ryatuzanira ibindi ngo uburinganire, ariko icyo kintu ni ihame ry'Imana. Urumva abagore muri hano? Ni ihame ry'Imana. Umugore agomba kubwandikira umugabo we, hanyuma umugabo nawe agakunda umugore. Ni ihame ry'Imana, Imana ihora itwigisha buri munsi. Nanatangajwe cyane, wenda mwene data twazanye ari message yabahaye. Natangajwe n'uburyo ki niganirije umutima, ariko ukuntu njya nganira na mwuka umutima. Se bari abantu baganira ibiki? Mahama ko ari ubwa mbere, ko ntazi ubuzima bwa Mahama, ko ari ubwa mbere mageze, ari abantu turaganira ibiki? Se wa Mana we baganiriza ibiki? Amen. Amen. Ntangazwa n'uburyo ki yampaye icyanditswe kiri muri Petero wa mbere umurongo wa 3. Ngiye ko nsanga ni iby'abashakanye. Y'abashakanye.
kandi ndebye aha ngaha mbonye ari abantu bakuze. Amen. Abantu bakuze bibereye hano usibye abana urubyiruko, ariko usanga ni ubutumwa bw'abashakanye. Rero sindi buvugeho, ariko ndabusoma, ariko ndaza kubabwira igice turi gusoma. Amen. Rero nari ndi kubabwira hejuru y'urugo cyangwa hejuru y'ingo, umugabo n'umugore. Amen. Ndi mutoya imbere yanyu, sinanakwiriye kubigisha iby'urugo, yego, ariko umwuka ajya yemera ko akoresha abatoya kugira ngo abakuru nabo bagire gute, bunguke. Amen. Kuko si twebwe tuba tuvuga, ahubwo ni umwuka w'Imana ubu tuvugisha. Bwana sifiwe. Haleluya. Rero nari ndi kuvuga itorero ritangira mu rugo. Amen. Itorero ritangira mu rugo. Itorero ryatangire mu rugo rirazamuka. Umuyobozi wacu w'igihugu niwe ujya ukunda akenshi ajya kuba ese ngo umuntu ni gute ashobora kuvuga ngo arayobora itorero, ariko urugo usibye n'itorero umuntu yayobora igihugu urugo rwaramunaniye? Birashoboka? None se umushumba yayobora itorero urugo rwe rwaramunaniye? Ntibishoboka. Imana ijya kuguhamagara irabanza ikagutoza uburyo ki wayobora urugo rwawe. Iyo yabonye rero udafite ubwo bushobozi bwo kuyobora urugo, ntabwo ishobora kuguha inshingano z'umuhamagaro wayo. Irabanza ikagutoza urugo. Wamara kumenya uburyo ki umuyobozi nk'umugabo uyobora urugo cyangwa se umugore, uburyo ki ufata urugo rwawe, ikakuzamura mu itorero. Amen. Itorero uzahuriramo n'abantu benshi bafite imico itandukanye, barerewe ahantu hatandukanye. Iryo torero risaba ubwenge bw'Imana. Amen. Rero ndashima Imana kuba ndabaha iki cyanditswe nka kado. Amen. Muzamure Yesu icyubahiro. Haleluya. Bwana sifiwe. Ndabaha kino cyanditswe nka kado, hanyuma nyuma yaho tuze kuganira ibindi uko umwuka agenda atuganiriza. Haleluya. Ni Petro wa mbere ibice 3. Titre y'amagambo iravuga ngo inshingano y'abagabo n'abagore. Namwe mu nyumvire. Amen. Haleluya. Nuko hari Imana igiye gukora mu ngo zanyu, kandi mukazubakira ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Nakiriye umuyobozi uhagarariye leta. Turakwakiriye mu bwami bw'Imana. Amen. Rero bijya binezeza cyane iyo duterana tugaterana n'ubuyobozi bwa leta. Amen. Iki ngiki ni kigaragaza ko mushigikiwe n'ubwami bw'Imana. Bwana sifiwe. Rero inshingano y'abagabo n'abagore n'abadafite Bibiliya mugende mwandika ahantu. Ni Petro wa mbere ibice 3. Icyo gice cyose mu gisome nimugera mu rugo. Yego. Abadafite Bibiliya ni bande? Mumanike nta kibazo, ntabwo biteye isoni. Nk'ayanjye ko muri benshi. Abantu badafite Bibiliya ni benshi, ndabona bifite umurimo kabisa. Umurimo ukomeye wo kubwira abantu bya bigori musaruro ya mifuka ntukayigurishe yose. Ya mifuka musaruro Imana yabagira ubuntu mukagurisha, cyangwa Imana yabagira ubuntu mukeza mukagurisha, mukibagirwa kugura Bibiliya, mukajya kugura agatenge. Agatenge gasaza, ariko dore ikintu kidasaza iyo wagitunze mu mutima wawe. Amen. Haleluya. Iyo wagitunze mu mutima wawe kikicara mu mutima wawe. Dawidi niwe wavuze ngo wandike amategeko yawe ku nyama y'umutima. Haleluya.
kwandika amategeko, ngo wandike amategeko yawe ngo mbane nayo mu mutima wanjye. Amen. Rero mugende mugure Bibiliya, badafite Bibiliya, niba Imana yabahaye umugisha mukabona udufaranga, noneho zirahenze, izi ngizi zigeze kuri angahe? Iyi ngiyi nayiguze 17, ariko ubu ngubu sinzanigeze. Satani afite umugambi wo kuriza bino bikoresho. Nimutinda gato muzazigura ziri ku 50,000. Ziba zagenda zizamuka nk'uko esansi izamuka. Rero umufatirane hakiri kare zigihendutse. Yewe nimubona udufaranga munyaruke aho bagurisha za Bibiliya, mugure Bibiliya muyitunge mu rugo, kandi si ukuyitunga gusa, munayisome. Kuko umukristo udasoma ijambo cyangwa umukristo udasenga, uwo nguwo ari umukristo ku izina. Haleluya. Aba ari umukristo ku izina uwo nguwo. Rero mugende mugure za Bibiliya, nituba turi no kwiga ijambo ry'Imana, bamwe mudafite Bibiliya muzane byibuze agakayi. Yego, uzana agakayi n'ikaramu, umuntu navuga ahantu icyanditswe wandike, nugera mu rugo ukabwira umuturanyi ati nkiza Bibiliya dore nanjye sindagira ubushobozi bwo kwigura, ariko ejo nzayigura, akagutiza Bibiliya ugasoma cya cyanditswe. Ubwo nibwo rugendo tujya mu ijuru. Usabwe gukora, ugakora muri ubwo buryo. Satani ajya kurwanya Yesu yamurwanyije he? Mu magambo gusa, yamurwanyije mu ijambo. Uyu Satani twirukana aha ngaha azi ijambo kukurusha, kandi iri jambo ni amasasu, ni nk'amasasu, ni ibikompora. Haleluya. Satani yagutera ikompora, nawe umutera irindi mu ijambo. Haleluya. Rero twige gusoma Bibiliya, kandi si ukuziga gusa, tunazitunge. Imana ibaho umugisha kubabyumvisha. Amen. Ibaho umugisha kuri icyo kintu. Reka dusome rero ino gift yanyu y'abagore n'abagabo bashakanye. N'abagabo banyu niba bataje aha ngaha bamwe na bamwe, mubabwire ngo twasomye aha ngaha. Inshingano y'abagabo n'abagore. Petero yateruye amagambo avuga ngo namwe bagore nuko mugandukire abagabo bahemwe, kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana, bareshwe n'ingeso nziza z'abagore babo. Tugarutse ku bagore. Hari umuntu wavuze ngo abagore ngo bafite amabanga, bafitanye amabanga n'iki? Ngo nubwo baba ari nta jambo bavuze, nubwo waba uciriritse cyane imbere y'umugabo wawe, ariko ugira ingeso nziza zawe zizatuma ahinduka. Yego, babonye ingeso zanyu zitunganye, zifatanije no kubaha, umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma. Yego, nko kujya kurimbisha imisatsi, nko kujya kurimba mwambara imyenda igezweho iyi minsi, ahubwo murimbisha imitima yanyu. Niko biri kutubwira aha ngaha. Yego, uwo kuboha umusatsi, babigarutseho, cyangwa uwo kwambara izahabu, cyangwa wo gukanisha imyenda, ahubwo ube w'imbere uhishwe mu mutima, umurimbo utangirika w'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro, ari wo w'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Aho bari abagore. Abagore bera bakera abagore bera bakera biringiraga Imana. Yego, mwabumvisha uko babikoraga, niko birimbishaga
bagandukira abagabo babo. Ariko abagore ba kera ni imfurakazi. Mwumvishe ukuntu bimeze? Ngo abagore ba kera ngo barimbishaga imitima yabo barimbira iki? Imana. Ngo ndetse bakanabikora barimba inyuma kugira ngo abagabo nabo babitegereza bati akabisa. Yego, nk'uko Sara yumviraga Aburahamu akamwita umutware we. Ese uyu munsi twita abagabo bacu bande ngo we papa runa dore cyaje noneho turariraye ijoro, noneho turi bugikira abana bakahita basesera munsi y'ameza cyangwa bakahita bajya mu mariri yabo. Yego, urwo rugo turaruvumye uyu munsi, dukeneye urugo rw'umugisha, urugo rw'amahoro. Namwe muri abana b'uwo Aburahamu, niba mukora neza ntimugire ubwoba bubahahamo. Namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu, mwerekane ubwenge mu byo mubaganirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe. Urumva ngo bameze nk'inzabya zidahwanije namwe. Urumva abagore barushye gukomera, zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Dore ishingiro ryo gukomera kw'itorero rihera hehe? Mu rugo. Bibiliya itubwiye yuko abagore mugomba kurimbisha imitima yanyu kurusha uko mwarimbisha inyuma. Haleluya. Kandi ngo namwe bagabo ngo mubane n'abagore banyu mubaganirira mu bwenge, mu magambo muvuga. Amen. Ngo kugira ngo akora conclusion, Petro avuga ngo kugira ngo amasengesho yanyu ye kuba inkomyi imbere y'Imana. Amen. Bivuze ngo mu masengesho yacu y'abagore n'abagabo, icya mbere yuko upfuka mukajya gusenga, banza uhindukire umugore wawe umubwire ngo se muri iyi minsi tubanye neza. Umugore azakubwira ngo hoya, ari uburyo ki usigaye utaha umbwira ati none se nabigiye reba na wa munsi wa kabiri watashye gutya, none dore ubatuye Bibiliya ngo ugiye gusenga. Mu mutima uzajya uyibatura avuge ngo si ubwo kigiye gusenga iki, kigiye gusenga iki. Umugabo wawe n'umugore abatuye Bibiliya, ese ubwo ntagiye kuryarya abantu ra? Ubwo uri kubivuga mu mutima, wanze kumwegera ngo mubiganire mucoce ibibaruhije, hanyuma musabane imbabazi, nimurangiza mugire gute? Mujye gusenga. Haleluya. Yesu aravuga ngo mbere yuko ujya gutura ituro ngo banza gukiranure nande? Na mugenzi wawe. Amen. Buriya none ubwo biba byemewe kujya gusenga nk'uku nguku ufitanye akabazo n'umuturanyi, ntabwo biba byemewe. Ndabeshya yewe. Ubwo Imana ni indyarya se? Imana yacu ntabwo ari Imana y'indyarya, ni Imana ikiranuka ku gato, ni Imana ikiranuka. Birasaba rero bagabo n'abagore, mbere yuko tuva aha ngaha, mugire gute? Mwubake urugo rwanyu, murwubake mu mahoro. Mwubake urugo rwanyu mu mahoro, niho itorero ry'Imana rizatangirira rikaguka rigakomera, kuko rizaba ritangiriye mu mizi. Amen. Burya umuhinzi sinjya mpinga dore kada, ariko njya menya amakuru yo guhinga
nabanye na ba nyogokuru nabanye na basokuru bazi uko batungwaga n'iki n'ubuhinzi bworozi. Buriya umuhinzi yajya kurandura ikintu cyangwa yajya guca igiti wenda cyakuze mu murima ashaka kugira ngo agikuremo, ntabwo ahera hejuru. Ahera hejuru se? Ahera hehe? Mu mizi. Akanagerageza gushakisha niba hari umuzi wasigayemo kugira ngo ejo uwo muzi utazazamuka, yego, ugatoha, igiti kikongera kikagira gute? Kikamera. Kandi iyo igiti kimeze kigatwikira imyaka, iyo myaka ntabwo igira gute? Ntabwo yera. Haleluya. Amen. Tumuzamure Yesu icyubahiro. Haleluya yewe. Noneho umuhinzi arabanza akajya munsi agacukura agakuramo igiti, yamara kugikuramo agakuramo n'imizi yacyo akajugunya akajya kujya gute? Agatwika. Haleluya. Ni nako natwe niba tugiye kujya imbere y'Imana, hera mu mizi. Hera mu mizi ujye kurandura utuntu twakunaniye. Haleluya. Amen. Randura utuntu twakunaniye. Saba imbaraga z'Imana zikuzeho, umwuka w'Imana. Amen. Akuzeho, aguhe. Ari umuririmbyi uvuga ngo ndondorera uyu muti. Aha. Kugaraga zirimo mu bwihisho kandi umwe yonyibwira n'imigambi yanjye n'ibimbamo binyanduza bikangira imbohe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Uyu muririmbyi yavuze ngo ndondorera umutima mwuka we, kuko ari ujya ubasha kugira gute? Kumenya ibiri mu mutima. Bwira umutima wawe uwuganirize. Dawidi wanditse avuga ngo mwabindimo mwese mwe nimugire gute yemwe? Nimuhimbaze Uwiteka. None se ibirimo bibi byahimbaza Uwiteka? Dawidi yashaka kugaragaza yuko umutima we n'imbere y'Imana bameze okay. Amen. Haleluya. Amen. Kandi Uwiteka ngo yitegereje ngo isi yose ngo ibone umuntu uhanye nawe, asanga ngo ni Dawidi. Ngo kubera ko afite umutima ugize gute? Umenetse. Kandi umutima ugize gute? Uciye bugufi. Haleluya. Tubwire imitima yacu, bagabo n'abagore, tubwire imitima yacu ice bugufi. Mwuka wera turondora. Namara kuturondora mufatane ikiganza tugenda tujye kuba ku bwami bw'Imana. Ariko bano muhaguruka. Ndebera urugero rwiza hano. Haleluya. Ndebera urugero rwiza. Amen. Amen. Ibi ndi kuvuga ni ibintu bumva cyane kandi bazi. Haleluya. Aba bantu tubigireho. Amen. Kandi urugo ni urwo rw'amahoro. Urugo ni urwo rw'amahoro, ni urwo rw'umugisha. Amen. Ni urugo rudafite utuntu n'utundi. Kandi iyo bagize gutya wenda hari ukuntu bajya babihuza. Amen. Iyo byagenze gutya hari ukuntu bajya babihuza kandi bakabihuza mu mbaraga z'Imana. Imana ibaha umugisha. Haleluya. Amen. Rero aho turahavuye. Abagabo bazanye n'abagore babo ni abagabo. Okay, famille zuzuye zazanye bagire bati. Famille umugabo n'umugore bazanye bazi imbere. Famille umugabo n'umugore bazanye. Okay, nta mpamvu yo kuzure bazamure gusa ibiganza. Turebe. Aha. Reba. Aha. Okay. Ubutaha rero abantu bidutera ishyari. Bidutera ishyari. Ugenda uganiriza umutware. Mbwira atari ko wazansura. Abatabafite mujye muza mufite Yesu. Amen. Kuko n'umugabo w'abapfakazi akaba se w'imfubyi. Abadafite abatware muze kuko mufite umugabo ukomeye ubari imbere. Bafashe akaboko. Haleluya. Abafashe akaboko kuko yarababwiye ngo sinzabasiga
nta nubwo nzabahana. Amen. Ndi umugabo w'abapfakazi nkaba se w'imfubyi. Urumva mwebwe mufite n'amasezerano. Mwebwe murakomeye cyane. Mwebwe mufite isezerano ry'umugabo ukomeye. Rero mujye muza mutambuke rwose mushinga rya gitore. Amen. Rero Imana ibaha umugisha. Bwana asifiwe. Reka dusome icyanditswe kiri muri Petero nanone wa mbere, igice cya mbere umurongo wa 13. Iyo yari gift mugende mwitwara. Twasomye hehe? Bwa mbere twasomye hehe? Bice? Imana ibaha umugisha. Nimugera mu mago yanyu aho mucumbitse musome mwitoze cyane. Amen. Twagiye none turacyari muri Petero. Bice